hanyuma tubaye ikaze kuri channel yacu Amazing Love TV kuko musanzwe mubizi ko ari channel ijanye n'ibikorwa by'Imana. Rero dutegura ijambo ry'Imana kugira ngo tubagezeho. Uyu munsi rero twatekereje ko tuza kuganira ijambo ry'Imana umwanya mutoya. Hanyuma duhaye ikaze abantu bari mu bihugu bitandukanye cyangwa se mu mugabane itandukanye y'isi. Hanyuma tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Twatekereje ko tuganira muri uyu munsi ijambo ry'Imana riri mu Efeso 3:20. Hanyuma haravuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose kuko imbaraga zayo zidukoreramo. Rero twashatse ko tubasangiza ijambo ry'Imana riri mu Efeso nkuko tumaze kuhasoma ngo Imana ngo ibasha gukora ibiruta cyane. Iri jambo maze kurisoma ryarantangaje cyane. Natekereje ibintu byinshi. Tekereza ukuntu Imana izishobora gukora ikintu umuntu kiruta icyo umuntu atekereza n'icyo umuntu yibwira. Mu buzima busanzwe tubayemo hari ibintu tubona ko bidashoboka. Hari ibintu umuntu atekereza ukabona ko bidashoboka. Ariko reka nkubwire muri uyu mwanya byose birashoboka imbere y'Imana. Biri ijambo ry'Imana riravuga ngo nta kidashobokera Uwiteka. Urashobora kuba wari mu bibazo byinshi, wari ufite ikintu wumva ko cananiranye cyagoye, umaranye imyaka myinshi usengera. Reka ndaguhumurize nkubwira ngo Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo uza wibwira ndetse n'ibyo utekereza. Kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri Matayo 7:7 ngo nimusabe muzahabwa, ngo mushake muzobona. Bivuga ko ntacyo umuntu azosaba Imana ngo ikimwime. Umuntu yosaba umuntu ntagire icyo akora. Ariko reka ndaguhumurize nkubwire ngo Imana ibasha gukora ibiruta cyane. Humura mwene data, wowe uri mu bibazo byinshi, wowe ugowe, wowe uremerewe, wowe ufite ibibazo bitandukanye. Uyu munsi ndakuremesheje kuko nasomye ijambo ry'Imana mu Balewi rimbwira hejuru ijambo Imana yabwiye Abisiraheli. Irabwira ngo mwitinya ngo mwihagararire gusa ngo murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. Uyu munsi rero agakiza katashi wawe. Humura, tekana, ugubwe neza, umenye ko Imana ari umwizigirwa. Icyo yavuze mu ijambo ryayo izagisohoza. Murakoze cyane, turashimye kubw'iryo jambo kandi turizera ko ijambo ry'Imana ribakorera ko. Amen.